Ni kaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza. Niba ari bwo bwa mbere uje kuri iyi channel, ntugende utabaye umwe mu bantu bagize uyu muryango, kuko tubagezaho video nziza cyane zubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke. Uyu munsi rero ndagira ngo mbahereze amagambo 9 akundwa cyane bidasanzwe n'abasore cyangwa se abagabo iyo babibwiwe n'abakunzi babo. Ijambo rya mbere bakunda ko wababwira ni irihe? Niyo ubegereye wowe mukobwa cyangwa se mudamu ukamubwira uti ese urabyumva gute? Iri jambo murumva ko ari ijambo risanzwe ariko rifite icyo rimaze cyane mu mubano w'abantu babiri. Birabanezeza cyane kuko babona yuko mu by'ukuri ubizeye kandi ukabazanira ibyo ubona byakunaniye kuko ukeneye ubufasha bagufasha, aho kugira ngo ubijyane hanze ubishyire abantu bandi, aho ukamwegera ari we wa mbere mukabifatanya mukabikemura, byaba ari ibibazo byo mu rugo cyangwa se ari ibindi bintu ushaka kugira ngo agufasheho. Iryo rero ni ijambo bakunda cyane iyo ubegereye ukabibabwira. Irindi jambo bakunda cyane kumva ni ubabwiye uti nkunda uburyo umeze, nkunda uburyo uteye, nkunda uburyo ukora, ibintu byose ukamwereka yuko bikunezeza mu by'ukuri utari gufekinga kandi uvuga koko ibyo uzi neza yuko bikora. So iyo umwegereye rero uti nkunda uburyo wakira abashyitsi, nkunda uburyo ubana n'abantu, nkunda uburyo witwararika mu rugo, nkunda uburyo useka, nkunda uburyo uvuga, nkunda uburyo iryo jambo ukarimubwira umunsi ku wundi, ni ikintu kikora cyane mu gutuma umubano wanyu umererwa neza. Ikindi iyo umwegereye ukamubwira uti ndakubaha cyane, iki ni ikintu mu by'ukuri gitanga imbaraga nyinshi mu rukundo rwanyu. Ndakubaha cyane ni ijambo rikundwa cyane iyo uribwiye umugabo cyangwa se umusore murimo murakundana. Iyo umubwiye kumwubaha mu by'ukuri ni uko icyo gikorwa kiba kiriho, kuko ntago wakwegera umuntu umubwira uti ndakubaha umuca inyuma, umutuka, umusuzugura mu bantu. Mu by'ukuri iyo umubwiye ijambo ndakubaha ni uko uba uzi neza yuko urishyira mu bikorwa. So, iryo rero iyo ribabwiye mu bintu byose ubakorera ni ikintu kituma bumva yuko bafite power cyane muri uwo mubano wanyu. Irindi jambo bishimira ni iyo ubabwiye uti nkunda iyo mpobeye, nkunda iyo mfashe, nkunda iyo ukoze aha n'aha n'aha. Iryo ni ibanga rikomeye cyane uba ubahishuriye, kuko iyo ubabyiye aho hantu uburyo bagufata, uburyo bakwitaho, uburyo guhobera, uburyo ubyumvamo, uburyo bikunezeza, bibereka yuko mu by'ukuri hari ikintu barimo bakora gikomeye cyane muri uwo mubano wanyu. So ni ijambo bakunda ko bumva mu by'ukuri kugira ngo bumve yuko hari ikintu gikomeye cyane kiri gukorwa muri uwo mubano. Nkunda uburyo mfata, nkunda uburyo mpobera, nkunda uburyo unterura, nkunda uburyo ibintu nk'ibyo ngibyo. As long as habayeho ikintu cya physical, yagufashe, yagufashe intoki, yakuhobeye. Ijambo uranezeza cyane. Iri jambo rikubiyemo ibintu byinshi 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 cyane ku bantu bakundana, Mu gukoresha rero iri jambo uranezeza cyane, gerageza uvuge icyo kintu kikunezeza cyane muri uwo mubano, ukimubwire kugira ngo akimenye kandi kijye gihora kigaruka kenshi gashoboka, kugira ngo urukundo rwanyu rukure nka rwa rurabo ruhora rwuhirwa umunsi ku wundi. Ikindi bishimira kumva cyane iyo ukibabwiye wowe mukobwa cyangwa mudamu, niyo ubabwiye uti humura ibintu byose biragenda neza. Niba hari ikintu gituma umugabo asubirana intege cyangwa se umusore asubirana intege, ni ukumva ari wowe wa mbere uteye intambwe, ukamubwira mu bibazo ibyo ari byo byose ari gucamo uti humura ibintu byose biragenda neza. Iryo ni ijambo bakunda cyane ko bumva mu gihe bafite ibibazo. Iyo urikoresheje rero uba urimo uratanga amanota kugira ngo urwo rugo rwawe cyangwa se uwo mubano wawe ugumye ukure umunsi ku wundi. Ikindi niba wubatse cyangwa se muri relationship ariko mubana, for example, iyo uzi neza yuko uwo muntu mubana mu by'ukuri yitanga avuye ku kazi, afite ibintu byinshi byo gukora ariko
agatera intambwe mu rugo ukabona agiye mu masahani arogeje, ukabona agiye mu bana bafashije devoir, ukabona agiye hanze akugurira ikintu peut-être ni ibiryo, wavuye ku kazi urarushye ubona arakubikuzaniye, ubona guhaye massage. Gerageza umubwire uti ndagushimiye cyane kubw'ubufasha bwawe. Iri ni ijambo rituma mu by'ukuri banezerwa cyane umunsi ku wundi, kuko baba babona yuko utirengagije ako kantu gatoya bashobora kuba bakora muri uwo mubano, yuko ubibona kandi ukanabishimira. So, icyo ni ikintu cyiza rero bakunda kumva iyo kibabwiye yuko wishimira cyane ubufasha baguhereza, bwaba ari bwinshi cyangwa se ari butoya, uko bungana kose, ariko gerageza ubabwire uti ndagushimiye kuri ibyo ngibyo. Ikindi kintu hano kibafasha cyane iyo wakivuzeho cyane ni ukubabwira uti nishimira iteka insinzi yawe. You know, iyo yakoze ikintu ukabona kigenze neza, yewe kabone niyo kitagenda neza ariko yagerageje, ukamuginya ukamubwira uti kabisa niyo bitagenda neza ariko insinzi yawe iteka iranezeza cyane. Ibi bituma akora cyane umunsi ku wundi, kuko yabonye yuko wamuteye inkunga mu bitugu mu byo abakora byose. So, bakunda ijambo kumva yuko wababwira uti nishimira kukubona wageze ku nsinzi zawe, inzozi zawe wazigezeho, ibyo wifuza byose wabigezeho, kukuba wabiharaniye, kukuba wabikoreye, bintera kumva yuko ndi proud yawe umunsi ku wundi. Ikintu cya nyuma, ntiwibagirwe kumubwira yuko asa neza buri munsi. Kuko natwe abakobwa duteye mu by'ukuri cyangwa se abadamu, wishimira kumva umuntu yaguhereza compliment umunsi ku wundi. Umusore rero nawe iyo yambaye neza cyangwa se umugabo akambara neza, agiye mu kazi, agiye you know muri interview, agiye ahantu runaka hatandukanye, ukabona yambaye neza, arasa neza, yakase umusatsi, muri makeya aho atambutse hose akiyumvamo ko nawe asa neza, hazagiye kubyumvira hanze wowe mubana mu rugo utabanje kubimubwira. Ni byiza rero gutera intambwe ya mbere ukamubwira mu gitondo akibyuka ati mugabo nkunda cyangwa musore nkunda, urasa neza cyane, nkunda uburyo useka, nkunda uburyo usa, nkunda imyambarire yawe, nkunda uburyo humura, ukamubwira amagambo amwubakaho kugira ngo amusenye. Nibyo bintu icyenda rero narimba mfite uyu munsi bigufasha cyane gutuma urukundo rwawe n'uwo muri kumwe rukura umunsi ku wundi, bitewe n'amagambo wavanye mu kanwa kawe. Niba nawe ufite amagambo aho ngaho wakoresha cyangwa se ukoresha ukumva yuko yafasha umusore cyangwa se umugabo waba urimo urakundana nawe, aho hasi muri comment ntiwibagirwe kubinsigira kugira ngo nuraza kureba iyi video bize kumufasha. Wibuke usharing iyi video, sangize n'abandi, haba kuri social media zawe, WhatsApp, Facebook ndetse n'ahandi, Instagram, aho hose wibuke sharing, umpe like niba ukunze video y'uyu munsi. Naho utaha rero, Imana ibarinde aho muri hose. Ciao, ciao, bye bye.